Yes, reka tubasuhuze inshuti mukurikiye Joy Film TV. Nk'uko twabibabwiye tuzajya tubagezaho amakuru agiye atandukanye na za exclusive interview. Ariko uyu munsi ikintu kirimo kiravuga ku isi gihangayikishije isi, kiri gutuma abantu benshi babura ubuzima, abandi ubuzima bukaba bwarahagaze bujyanye n'imikorere, nta kindi ni COVID-19 cyangwa se abafaransa no bakunda kuvuga ngo ni coronavirus. Iyi virusi rero mu by'ukuri turabizi ko natwe mu Rwanda yahageze, ariko mu Burundi bakavuga ko ari iminsi mike yishize nabo iyi coronavirus hagaragayemo umuntu wayanduye. Mu by'ukuri rero ingamba zagiye zifatwa zanagize ingaruka, ariko magingo aya ngaya cyari kigamijwe ni ukurwanya ikwirakwira ndetse n'ubwandu bushya bwakomeza kwiyongera. Uyu munsi ntabwo ari icyo tugiye kubaganirizaho, ahubwo icyo tugiye kuganira tugiye kureba, icyo tubasaba ni kimwe: mukore subscribe ubundi tubagezeho mu Burundi ho byagaragaye ko bari batinze kuvuga ko coronavirus yaba yarageze mu gihugu cyabo, ariko noneho n'abakekwa kuba barayanduye kandi barapimwe ariko ibizamini bikaba bitari byaza, abo bo noneho imbonerakure ngira ngo murazizi zarabishe. Reka tuze mu kanya tubahereza inkuru irambuye. Nuvuga ngo inkuru ukuntu iteye mu by'ukuri, ano umugabo witwa Damien Bonane n'umuhungu we bita Ezekiel Dusabe bishwe batemaguwe mu gace ka Minyango muri komine ya Bwambarangwe mu ntara ya Kirundo, ubwo bari bari mu rugendo bajyanywe mu kato kubera ko bari baketsweho ko banduye icyorezo cya coronavirus. Amakuru yatanzwe n'abaturage bari baje gushyingura abanyakwigendera avuga ko uyu mugabo wari usanzwe akora muri Tanzania yari kumwe n'umuhungu we witeguraga kujya muri kaminuza, bangiwe gutaha ku icumbi ryabo mu gace ka Buhoro, basabwa n'urubyiruko rw'imbonerakure kubanza kujya kwisuzumisha ku kigo nderabuzima cya Buhoro. Gusa ngo nyuma yo kuva mu kwisuzumisha, imbonerakure zabasabye ko bagomba kujya mu kigo gihurizwamo abashyizwe mu kato kirahitwa Mukenke, kuko uwo mugabo yaherukaga kujya mu gihugu cyagaragayemo iki cyorezo, bityo ko atagomba kujya mu bandi mu gace yari atuyemo n'ubwo ibizamini yari yakorewe bitagaragaje ko yanduye. Inshuti rero za Joy Film TV, nk'uko tubikesha ikinyamakuru Iwacu Burundi, ni ikinyamakuru cyandika ku muyoboro wa internet, cyanditse ko mu masaha ya saa 4 z'ijoro izi mbonerakure zatwaye uyu mugabo n'umuhungu we aziberekeza mu kigo giherereye aho bita Makenke, mu birometero byari bisaga 10 uvuye ku kigo nderabuzima cya Buhoro. Amakuru rero yemejwe n'umuyobozi w'agace ka Minyango avuga ko mu nzira rwagati Damien Bonane n'umuhungu we Ezekiel Dusabe bari barinzwe neza n'imbonerakure, batewe n'agacu k'abantu bari bafite imihoro barabica. Gusa uyu muyobozi yirinze kugira ikindi yongeraho. Imirambo yabo bombi yatoraguwe mu gitondo cyo kuwa 3 Mata 2020, umwe uri mu bihuru, undi uri hafi y'urusengero. Abantu 5 barimo n'umuyobozi wo mu nzego z'ibanze bahise batabwa muri yombi ngo bakorwe iperereza, ariko bikekwa ko urupfu rw'umwana na se ntaho ruhuriye n'impamvu za politiki. Gusa nanone ni ikintu wakibaza, izi mbonerakure zagiye zivuga mu bintu bitandukanye mu myaka yashize ndetse n'ubu ngubu mu guhohotera abaturage, kunyereza abatavuga rumwe na leta na politiki iriho, ariko kugera amagingo aya ngaya izi mbonerakure nizo bikekwa ko zaba zarivuganye abaturage. Amakuru twari tubafitiye uyu munsi ku itariki ya 5, mu by'ukuri ndumva ari aya ngaya, ariko icyo tugusaba ni ugukora subscribe ubundi ukajya ubona amakuru